muraho kongeye kubasuhuza yewe basuhuza turi kumwe ubu ngubu ku bantu bageze kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube channel Josiane Official. Nitwa Josiane yandereye uwo bakunze kwita Majano, niyo zina ry'icyubahiro niko banyita. Turabashimiye rero ku bwitabire bwanyu ndetse no kuba mwakoze subscribe, ndetse n'abandi mutakoze subscribe muyikoresha na comment. Ibyo ngibyo biba bikenewe. Imana ibahe umugisha. Dusuje abari mu Rwanda, abari mu mahanga, aba diaspora rwose n'abantu mwese mudukurikirana rwose turabasuhuje. Reka dusenge. Mana ndagushimye kuba abanye natwe waturinze nacyo turi cyo, waturinze tutari beza, ariko kubw'ubuntu bwawe n'amaraso ya Yesu Kristo ajya abasha kudutwikira. Nyiringabo Mana wera wa Siyoni akaturinda. Nyiringabo Mana ndetse ukabana natwe muri byose, icyubahiro n'ikibi cyawe. Tugeze rero kuri iri jambo, nyemerera Nyiringabo Mana ubane natwe. Iri jambo tugiye gusoma nibe Nyiringabo Mana ubwenge bwacu kurisobanura, ahubwo habeho ubwenge bwawe, ubwenge buturukaho kuko ari bwo bwenge bwiza. Ubane natwe kuri Imana, ufasha abari buryumve kandi bagire umumaro mu izina rya Yesu, amen. Dushimye Imana rero mu mutima yacu ko Imana yabanye natwe, yaturinze iminsi ishize tutabonana. Iminsi yari ishize ari myinshi, ariko twongeye kubonana. Imana nishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Imana nishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana tubona mu mubwiriza, ibice byaho bitatu. Imana yageneye ikintu cyose igihe cyacyo, niko titire ivuga. Imana yageneye ikintu cyose igihe cyacyo. Niyo mpamvu hari ibintu takagombye kujya tubaza abantu, hari ibintu ndi bubabwire utakagombye kubaza mugenzi wawe mu gihe muri kumwe, bitewe nuko uraba umaze kumva iri somo. Reka dusome, kuko benshi bakomeje bangiza ibitekerezo bambwira ati ujye uduha ijambo ry'Imana hakiri kare kugira ngo turyumve. Inama y'umunsi tuyimenye neza, tuyiteho. Ndabaha inama y'umunsi, ariko mbere ko mbaha inama y'umunsi ndabanza ijambo, kuko ijambo niryo rigize ibintu byose. Ijambo niryo rituma byose bibaho. Dusome ijambo ry'Imana tubona mu mubwiriza 3. Ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo n'icyagambiriwe mu minsi y'ijuru, cyose gifite umwanya wacyo. Hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa, igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri, igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza, igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka, igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka, igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina, igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda, igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana, igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza, igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga, igihe cyo gutaburura n'igihe cyo kudoda, igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda, igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga, igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga, igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro. Ibyo umuntu akora yirushya bimumarira iki? Turageza aho ngaho. Tubonye ko Imana yageneye ikintu cyose igihe cyacyo. Niyo mpamvu hari ibintu tutagomba kwibaza mu buzima, cyangwa ngo ubone mugenzi wawe ngo wihutire kugira ibyo umubaza, kuko icyo utabonye Imana niyigize ikigena ubwo ngubwo kuri we, kuko Imana yagenye igihe cyose, yakigeneye igihe cyacyo. Hari ibintu tujya twibaza mu mitima yacu cyangwa twabona bagenzi bacu tukabibabaza, ariko tukabatera confusion yo guhora bibaza ibyo bintu. Hari ibintu icumi utakagombye kubaza mugenzi wawe. Tukimara gusoma rino jambo ko umaze kumenya ko Imana yageneye ikintu cyose igihe cyacyo, hari ibintu utakagombye kubaza mugenzi wawe rwose mu gihe muhuye, mu gihe mutari, mbese mu gihe uri kumubona nyine uko ari. Icyambere, imyaka yawe ni ingahe? Rwose kubaza umuntu ngo imyaka yawe ngo ni ingahe, ni wakagombye kubibaza mugenzi wawe, kuko
hari impamvu, hari nubwo aba afite confusion yo kuvuga imyaka ye bitewe n'igihe amaze n'ibyo atarageraho, kuko iyo umubaje ngo imyaka yawe ni ingahe, ubwonko bwiheraho ukamubaza ngo imyaka ngiyi niyi, utaragera kuri ibi n'ibi, utarubaka inzu, utarashaka, ukabona noneho wa wundi mwatandukana agasigara yibaza, akagira confusion itese kuko akajya mu gahinda bwihebe kandi ari wowe bimuteye bitewe n'ibyo umubajije. Noneho hari ikindi kintu cya kabiri utagomba kubaza umuntu ngo uzashyingirwa ryari. Uramubaza igihe azashyingirirwa, hari ubwo afite igihanda, afite ikigeragezo cy'uko ari kurambagiza bakamwanga. Hari n'ubwo yaba afite ikigeragezo cy'uko ari gukundana n'umusore wese bakundanye akigendera. Noneho kugenda umubaza ngo uzashyingirwa ryari, ariko se nawe mbwira, uri umuntu w'umumama cyangwa se umupapa, ubaje umukobwa ngo azashyingirwa ryari, kandi umukobwa najya yibaza izina cyangwa najya yirambagiza, aho ngaho ntabwo umuteye ikinuza igihanda, aho ngaho ntabwo umuteye inuza ikintu cyo kumva yitekerejeho, akaba yagira n'agahinda gakabije ko kuba yafata umwanzuro akiyahura ati ndambiwe n'abantu turi kumwe. Ikindi kintu utakagombye kubaza umuntu, ese uratwite? Icyo kintu rwose cyo kubaza umuntu ngo uratwite, none se uramubaza ngo aratwite, urenda kumufasha iki? Hari n'ubwo yari uwo munsi wenda agahaga indi kaza imbere, biratuma atekereza ite ko nawandemye nabi niba ngaragara ko nwite kandi natwite. Usanga afite confusion yo kwibaza basigaye babona ko nwite, kandi bitume nawe asigara yibaza byinshi. Iyo aza kuba twite, niba mwana inshuti koko yari kukubwira ati yewe karakemutse natwaye inda, ntabwo ni ukunsengera Imana indindira inda kugira ngo itazanavamo. Ariko umubajije ngo ese ngo uratwite, nani afite aba afite ikibazo. Noneho ushobora kumubaza ngo ese ngo uratwite kandi wenda yarabuze iyo nda, ahubwo afite ikigeragezo cyo kurwara inda ibyimba, niyo nigize kurwara ngajya mbyimba kandi natwite. Noneho umubajije ngo ese uratwite, yarabuze n'urwo rubyaro, bituma atekereza byinshi, akibaza ati kubona basigaye babona nwite kandi natwite ko ikigeragezo cy'indwara ndwaye. Rero ibyo bintu bakagombye rwose kutayibaza umuntu mu gihe muhuye cyangwa mu gihe muri kugendana, kugira ngo atagira confusion yo gutekereza ngo neye nabi cyangwa se sigaye nameze neza. Ikindi kibazo utakagombye kubaza umuntu, ngese kuba byibushye, nuko yarabyibushye nyine, nuko yisanze arabigenza atese. None se warabizi ukuntu yabyibushye, igiye kwiyetuva ari uko byagenze, ariko n'ubu hari wenda yanabigizemo ariko yarabyibushye. Ese azagusubiza kuko ngize ukuri, wumva yagusubiza ngo iki? Yakubwira ngo yagusobanura ukuntu yabyibushye atari ubikora. Ibyo bikora Imana, ni Imana ibikora, kuko nawe nta burenganzira bigizemo. Yagiye kubona birabaye, ariko nafite ubusobanuro bwabyo, nwirirwa umubaza n'ubusobanuro, we yagiye kubona ari kubyibuha. Ibintu rero biba involuntarily bikakorwa wowe utabigizemo uruhare, ntacyo baba bagomba kubikubazaho ngo ubone igisubizo. Ubwo ni ibintu muri make utanabona n'igisubizo. Ikindi kintu utakagombye kubaza umuntu, wenda umuntu akubwira ati ndaguze igare cyangwa se imodoka, icyo gihe noneho wowe biragutunguye ngo ngo waguze igare, ngo wariguza ngahe. Icyo gihe ahita kubonamo nk'umuntu ugiye kumuneka, ngo yumve ubushobozi wari ufite cyangwa se income wari ufite. Ngese ngo wariguza ngahe, ngese ngo iyo modoka ngo wayiguza ngahe, kandi wenda uri kumubaza si uko nawe ugiye kuyigura, ahubwo ngo wabiguza ngahe. Amubaza ko yayiguza, ayo yabiguze se urumva uri bumufashe iki kuri yo yabiguze. Ni ikintu rwose utakagombye kubaza umuntu, kiba kigoye kubona igisubizo. Iwe ahita yumva ko ugiye kumwinjira mu buzima no kumuneka. Kibaza kambajije yo nariguze, none se yaba atekereza ko nagiye bimeze bite? Niko ahita atekereza. Ni inama y'umunsi ijyanye n'iri jambo, ko ikintu cyose Imana kigeneye igihe cyacyo. Nyine yariguze, nibwo ni igihe Imana yari yaramugeneye ko azaditunga, cyangwa yaguze iyo modoka ni igihe Imana yaramugeneye ko azatunga iyo modoka, kuko ikintu cyose cyagenewe igihe cyacyo. Noneho rero ikindi kintu umuntu atakagombye kubaza umuntu,
ariko ahangaha ku cya gatanu hari ubwo umuntu aba ajya mu kazi buri munsi mugahura cyangwa se ubona agenda. Ikindi kintu mutakagombye kumubaza ngo ngese ngo uhembwa ngahe, ngese ngo uhembwa ngahe, ngo kugenda buri munsi baguhemba ngahe. Nukuri umushahara w'umuntu urawumenya ngo kumarira iki, guhembwa ngahe. Icyo kintu rwose wakagombye kwirinda kukibaza umuntu, kumubaza yahembwa. Niba ari makeya nayo uri bumwongerereho, niba ari menshi ntabwo uri buyagabanyeho. Kumubaza ngo uhembwa ngahe, ibyo ni igisubizo rwose kigora gusubiza abantu. Rwose ngiye cyangura kuba nta kigusubiza ngo uhembwa ngahe, kuko naba nzi neza ko nayo uri bwongereho cyangwa ngo ugabanyeho. Ubwo nyine mba numva ari ikintu gikomeye cyane kubaza ayo umuntu ahembwa. Ikindi umuntu atakagombye kuba yagira umuntu yabaza umuntu cyangwa se kuba yabaza umuntu nk'umuntu wenda ukaba uri ufite inyenyeri ariko uwo munsi wambaye siviliyani, ugiye ahantu muri serivisi kwaka serivisi, noneho urahageze ubonye serivisi niziri kugenda neza cyangwa niziri gukunda nk'uko wabyifuje, ngo wumve ko ujye aho ugomba kujya nanone. Noneho kugira ngo wumve ko baguha serivisi uje ukanga abantu ubabaza ngo uzi ico ndico, ntabwo rwose wakagombye kubaza umuntu ng'icyo uri cyo. Barakimenya se ngo kibamarira iki? Icyo uri cyo nyine wowe ni cya kintu nawe wiyiziho. Kukibaza abandi rero kitari icyabo uri kubagora, kuko nabo nibakizi nyine wumva ko nta n'igisubizo uri bubone. Nubwo uri kubaza icyo uri cyo ariko nta gisubizo bari bukubonere, kuko nabo ubwabo nibakizi. Ariko wowe uri kubaza n'ibyo uzi, icyo uri cyo urakizi, ahubwo serivisi wajemo wakagombye kwitegereza nk'uko abandi bayitegereje ukayihabwa. Ariko kuko uri kubaza ngo uzi ico ndico, umenya ngo igihe cyose Imana kigereye igihe cyacyo. Niba wagiye kwa muganga ukaba warwaye ufite izo nyenyeri, ni igihe nyine cyakubaye cyo ugomba kuba uri kwa muganga. Ihangane uhave neza, utagiye kuvuga ngo uzi ico ndico rwose. Ntawe yakagombye gukora mu bantu, ntabwo wakagombye kuyibaza abantu. Ikindi kintu utakagombye kubaza umuntu bitewe n'igihe nk'uko ijambo ry'Imana turi kwireferaho cyangwa se turi kwigaho ritubwira ngo ikintu cyose Imana kigeneye igihe cyacyo. Kuba wabona umuntu yambaye igitenge nk'uko niyambariye kano gakanzu akangaka, ukambaza ngese ako gatenge wambaye ngo ni oji, uramubaza ko ari oji ko yarangije no kukadodesha, ubundi urumva yabigenza ate naho kataba ari oji? Ese uramuha oji? Numara kumenya ko ari pirate uramuha oji? Icyo kintu ko kumva wakibonera igisubizo. Kandi abenshi babaza n'ibyo bazi. Inama y'umunsi ndi kubagira, nimugapfe kubaza abantu ibintu nk'ibyo ngibyo rwose. Hari abo bibangamira, hari ubwo yambaye kandi katari oji bitewe n'uko ariko yabonye, bitewe n'igihe harimo, igihe cy'ubukene, igihe wenda cy'uko nyine ari uko ameze. Hari n'ubwo yambaye oji bitewe n'uko nyine Imana yayimuhaye aricyo gihe arimo, kuko igihe cyose Imana yakigeneye, ikintu cyose Imana yakigeneye igihe cyacyo. Ikindi umuntu atakagombye kubaza undi ngo uzabyara ryari. Yesu, ngo uzabyara ryari? Ibintu utagiramo uruhare kugira ngo ubibone. Ibintu hari n'ubwo uri kubaza uwo muntu ngo azabyara ryari kandi yarategereje umwana yaramubuze. Icyo kintu rwose mwakagombye kwirinda kukibaza umuntu, uzabyara ryari? None se yigize agira uruhare kugira ngo yere kubyara? Ushobora kubibaza umuntu yiburiye umwana bikamutera ihungabana, ndambiwe abantu kuko hari guhambaza ngo nzabyara ryari. Ese Imana nta kintu iri gukora? Si Imana ntabwo ireba kuba abantu byo babona Imana itari kwibura, kandi biri kubireba, ahubwo ugatera wa muntu confusion yo kwibaza ngo maze kurambira abantu ubwo bamaze iminsi bambaza ngo nzabyara ryari kandi nabuze urubyaro. Noneho ikindi kintu utakagombye kubaza umuntu, ngese kuki uhora utuje? Ubu se wakubaje ngo kuki uhora usakuza, wamusubiza ngo iki? Nta kindi kintu yakongeraho. Impamvu ahora atuje, umubwiriza habitubwiye ngo igihe cyo kuvuga n'igihe cyo guceceka, igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga. Icyo gihe nimwakibusomye mu mubwiriza, nta byabayeho, nta biri kubaho bitabayeho. Niko Bibiliya yatubwiye yuko ukomeje ugasoma
usanga nta biri kubaho bitabayeho ngo ibihe ibiri kubaho ubu ngubu ngo na kera byahozeho. niba uri kubona umuntu wacecetse, impamvu acecetse ni uko kera hariho abantu bavuga n'abaceceka. nk'ubu ngubu ngewe nigirira amagambo menshi nkifata nkabaza umuntu ngo ese ko ucecetse, nkanyibaza mbajije ngo ese wowe ko uhora uvuga. impamvu mbora mvuga nyine ni igihe cyanjye cyo kuvuga, nanjye ari igihe wenda cyo guceceka cyagize ndaceceka. ariko icyo kintu hakagombye kukibaza umuntu bitewe n'ukuntu umubwiriza hatubwiye ngo igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga. ikindi utakagombye kubaza umuntu ngo ese mukora ibiki, ngo ese umugabo wawe akora iki. mu by'ukuri ubundi ngaho mbwira nk'icyo kibazo uba ubajije umuntu, ubundi uba ukimubajije ngo bigufashe iki, umbabarire umbwize ukuri. ngo ese ngo umugore wawe akora iki, kandi ni uko ubona agenda. ngo ese umugabo wawe akora iki. mu by'ukuri ubundi ibyo akora birakumarira iki mu buzima bwawe. ngo ese ngo buriya ngo mwinjiza angahe ku kwezi mwese. ni ukuri kose icyo kibazo kirakumarira iki wowe kibazo ukibajije. ibyo ni ibintu umuntu atakagombye kubaza undi mu buzima rwose. iyi nama y'umunsi ndabinginze ngo ibafashe. umuntu nakaza ngakubaze ngo kora iki, umuntu nakaza kubaze ngo ese ngukorera angahe, mbese ngo wumve ngo ibintu byose yaza kwinjira mu buzima bwawe. ibyo babyita kwinjira mu buzima bw'umuntu bitari ngombwa. kandi ikintu cyose cyategekewe igihe cyacyo, ikintu cyose gihimwa n'igihe. ikindi kintu umuntu atakagombye kubwira umuntu, kuba yaba ari muri timu y'abantu runaka bakabona nakoze bakajya kumubaza ngo ese kutitanze. impamvu atitanze afite impamvu yamuteye kutitanga, kuko Bibiliya iratubwiye ngo igihe cyo gutanga n'igihe cyo kudatanga. muri Bibiliya biranditse, si ngewe ubihimbye. uri kugenda ubwira umuntu ngo niyitanze, ariko nyamara wenda nawe afite ibindi bibazo yakagombye gufashwa ahubwo, ariko wowe uri kuza umutota ngo katitanze. ibyo ni ibintu utakagombye kubaza umuntu bitewe n'uko rwose Bibiliya hano yabivuze neza. ijambo ry'Imana ryose rwose rihanura ibintu biriho. ese kutitanze, oya, niba witanze it's okay, ariko wireba wa wundi utitanze ngo ese kutitanze hari impamvu yamuteye kutitanga, bitewe n'uko hano hatubwiye ko hari igihe cyo gutanga n'igihe cyo kudatanga. ntabwo ari njye wabihimbye. ngo igihe cyo gusenya n'igihe cyo kugira ute, kubaka. ibyo bihe byose byagenewe igihe. ibyo bintu byose Imana yabigeneye igihe cyabyo ko bigomba kubaho. twubahane rero kandi dukundane, ahubwo noneho twige kubana neza nawe ubangamiye mugenzi we, nawe winjiye mu buzima bwa mugenzi we. kuko ibyo byose Bibiliya ari ahandi hantu hatubwiye ko iyo ukomeje ugasoma, usibye ko ngewe nashatse ko tugarukira hariya, hari ahandi hantu havuga ko ngo bikurura ishyari mu bantu, ngo bikurura ishyari mu bantu. Imana itugirire neza. ibyo bintu byose ngo bikurura ishyari mu bantu. ubwo rero muri make ngewe yari inama y'umunsi ndi kubaha, kandi iyi nama y'umunsi rwose ibafashe. iyi nama y'umunsi wumve yuko rwose yari ikwiriye. ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo. nta mpamvu nimwe kubaza abantu ngo ese kukoze ibi n'ibi, ese kucecetse, ese kuvuga. ngewe niba ndi kuvuga nimureke mvuge, nanjye ubwo hari igihe nigize guceceka mbese birayogera. niyo mpamvu nawe wakagombye kwibaza ku muntu ngo ese gukora ibi n'ibi, kuko igihe Imana yageneye ikintu igihe cyacyo. Imana itugirire neza. reka nere kwizimba mu magambo. yari inama y'umunsi. buri wese nabona bikwiriye koko yandike muri subscribe uko twakagombye kubivuga, cyangwa se ibindi bintu tutabashyiriyeho twakagombye kwigaho. ariko bijya biba muri society ugasanga umuntu ateye confusion undi kandi tutakagombye kuyimutera. Imana itugirire neza.
yari inama y'umunsi kandi idufasha. Ikindi abantu mutakoze subscribe, nimukore subscribe, mugire share, mutange comment, mutange like, cyane cyane muri comment zanyu turazubaha. Dore nk'ubu mwaravuze ngo nimindure izina rya channel yanjye, nararihinduye kubwo kubahiriza ibyifuzo bya mwebwe munkurikira, ndabihindura kugira ngo tugendane neza, tubane neza. Imana ibahe umugisha, imbaraga n'amavuta no kuguma mu by'Imana no kubikomeramo, ndetse ibaye no ku mfura za Beneri. Murakoze, Imana ibagirire neza. Reka dusenge Imana maze ubundi dutandukane. Imana ndagushimye kubanye natwe, waturinze ntacyo turi cyo, waturinze tutagutunganiye, waturinze kwa kurimbuka. Mana ushimwa gucyubahiro, tuje imbere yawe Nyiringabo Mana, twari imbere yawe turi kuvuga iyi nama y'umunsi. Nimero ifasha abantu kandi abari bubyumve bigira ahantu bibakura naho bibajyana, kandi buri wese Nyiringabo Mana agira ikintu akuramo muri iri jambo cy'uko watubwiye ko igihe cyose wakitegekeye igihe cyacyo. Urakoze kuri Mana yacu mu izina rya Yesu, amen.